banyarwanda nshuti z'u Rwanda, mbasuhuje mbifuriza amahoro y'Imana. Muri kano kanya rero mugiye kubana nanjye Flora Karenzi, mba mu gihugu cya Canada, nkaba ngiye kubagezaho imihango y'itangazwa ku mugaragaro rya guverinoma ikorera mu buhunzi. Guverinoma ikorera mu buhunzi igiye gushyiraho Minisitiri w'Intebe mushya ndetse na Minisitiri w'Intebe ashyireho abaminisitiri. Iki gikorwa rero ni igikorwa kiri bumare isaha irengaho iminota itari myinshi, rero kikaba ari igikorwa cy'ingenzi kitazibagirana mu mateka y'u Rwanda, gikorwa aho abantu biyemeje guhara amagara yabo, kuko muri iki gihe iyo umuntu atangiye kuvuga ibitagenda neza mu gihugu usanga ashobora no kuhasiga ubuzima. Rero akaba ari igikorwa cy'ingenzi cyane, ari igikorwa gifitiye abanyarwanda akamaro. Muri kano kanya rero nk'uko reka mbasobanurire uko imihango iri bukurikirane. Muri make haraza kuza ijambo rya nyakubahwa perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro, Padiri Thomas Nahimana, ari buze kutugezaho ijambo nyamukuru ry'uyu munsi. Mbese twakwibaza gatoya dusubiye inyuma mu mavu n'amavuko ya guverinoma ikorera mu buhungiro. Igitekerezo cya guverinoma ikorera mu buhungiro cyagizwe na nyakubahwa Padiri Thomas Nahimana, nawe abitewe n'imbogamizi yabonaga guhera mu myaka ya 90. Habaye ibibazo byinshi ndetse abanyarwanda benshi bari mu gihugu bahuye n'akaga gakomeye kugeza kuri iyi saha. Rero ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'2016 nibwo Padiri Thomas Nahimana yagize igitekerezo hamwe n'abo bari bafatanyije cyo kujya mu Rwanda, kujya mu rwababyaye, kugira ngo ajye kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu mu matora yarateganyijwe mu mwaka w'2017, afite umugambi ukomeye wo kujya kurenganura inzirakarengane. Ariko rero ntabwo bamwemereye kwinjira mu gihugu ndetse n'abari bamuherekeje. Mu mwaka w'2017 mu kwa kabiri nibwo nyakubahwa Padiri Thomas Nahimana abonye ko ari imbogamizi kujya mu rwamubyaye, yahisemo gukora guverinoma ikorera mu buhungiro kugira ngo noneho ashobore kugaragaza ibibera mu Rwanda ndetse no gukora ubuvugizi ku banyarwanda. Ubwo rero mu kwezi kwa kabiri 2017 nibwo i Paris mu Bufaransa habaye inama ndetse hashyirwaho guverinoma. Nyakubahwa Padiri Thomas Nahimana atorerwa kuba perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro, ndetse ashyiraho n'abaminisitiri na Premier Ministre ndetse n'abaminisitiri 10 bazamufasha muri icyo gikorwa kitoroshye. Nyakubahwa Premier Ministre, nyakubahwa perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro afatanyije na Premier Ministre we ntago bahwemye gukomeza gukora ubuvugizi, gukomeza kuvuganira abanyarwanda, gukomeza kwamagana ibibera mu Rwanda, ndetse no gukomeza kwerekana ko amatora adakurikiza ukuri, hiba amatora aribwa, mbese ibikorwa byose byo kwica abantu, ibibera mu Rwanda byose bagerageje kubishyira ku mugaragaro. Rero ibyo byose biri mu bintu byatumye guverinoma ikorera mu buhungiro ikomeza kubaho
rero kubera ibibazo bitandukanye birimo ubutegetsi bwa Kigali buhora butoteza abantu, ntago nyakubahwa Padiri Thomas Nahimana yakomeje rimwe na rimwe gukorana n'abo batangiranye, hari abananirwaga mu nzira bakavamo, ndetse hari byinshi byagiye biba binyuranye, ariko rero hari abandi nanone bagenda bavuka nubwo habaho amananiza ndetse rimwe no kwicwa. Rero muri kano kanya guverinoma igiye guhinduka, harimo n'abandi bagiye kandi atari impamvu zo kunanirwa ariko ari impamvu zindi zitabaturutseho. Ubwo rero mu guhinduka kwa guverinoma mu kanya muraza kubona aho Premier Ministre ariwe Minisitiri w'Intebe namara gushyirwaho ari buze kudutangariza abaminisitiri bazamufasha muri uwo murimo utoroshye. Ubwo rero nyuma harajya hakurikiraho turajya twerekana utuvidewo dutoya tw'ibikorwa bibera mu Rwanda, iyicarubozo ry'abaturage, noneho hajya hakurikiraho ijambo rya buri muminisitiri avuga imigabo n'imigambi afitiye abanyarwanda. Ubwo rero turaza gukurikirana n'indirimbo zimwe ziranga u Rwanda, umuco nyarwanda. Ubwo nyuma y'ibyo byose, nyuma y'amajambo uko nababwiye ari bukurikirane, habanza ijambo rya nyakubahwa perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro, namara kubagezaho ijambo na nyakubahwa minisitiri w'intebe nawe araza kutugezaho ijambo avuge abaminisitiri bagize guverinoma, namara nawe kutugezaho abaminisitiri nabo baraza kutubwira imigabo n'imigambi yabo, nyuma rero turasoza igikorwa kiduteranyije hano. Turi kumwe rero, ibihe byiza, mukomeze kunogerwa n'iyi gahunda yacu. Umuhango uraza gusozwa n'indirimbo. Muri kano kanya rero tugiye gukurikira ijambo nyamukuru ry'uyu munsi, ijambo tugiye kugezwaho na nyakubahwa perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro, nyakubahwa Padiri Thomas Nahimana. Mukurikire rero ijambo agiye kutugezaho. Banyarwandakazi, banyarwanda, ari abari mu gihugu ari n'abari mu buhungiro, baturanye namwe inshuti z'abanyarwanda, namwe mwiyemeje kuba mu bagize guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Kuva mu mpera z'umwaka w'ibihumbi 2012 ubwo nafataga icyemezo gikomeye cyo kuba nshyize ku ruhande inshingano itoroshye nari nsanganywe yo kuba umupadiri muri paruwasi. Kuva rero nafata icyo cyemezo kugeza ubu ngubu, nkurikije ibyo nabonye n'ibyo nanyuzemo, ndumva ngeze ku rwego rwo kuba nashobora kuvuga icyo ntekereza ntagombye gukebaguzwa, ntagombye kugendera kuri barangica. Ndumva rero ndamutse nshatse kubaganiriza koko byafata akanya, ariko mu by'ukuri ndabaganiriza ku ngingo nk'esheshatu mbona ko ari ingenzi. Ingingo ya mbere ni uko nyuma y'itariki ya 28 z'ukwa mbere mu mwaka w'ibihumbi 2013, ubwo njye na bagenzi banjye twashingaga ishyaka Ishema turishingiye i Paris mu Bufaransa, twahise dufata icyemezo cy'uko tugomba kuva mu buhungiro tugataha mu Rwanda tukajya gukorera politiki mu gihugu cyacu, kuko ariko twabonaga ko abaturage bakeneye abandi balideri babegera
kugira ngo babafashe kubaka igihugu barwanya akarengane. Twabonaga ko guverinoma ya Paul Kagame ikorera abaturage. Ntitwatinze rero, twatangiye kubyitegura, ndetse ku itariki ya 23 z'ukwa 11 mu mwaka wa 2016 twari twageze i Nairobi twerekeza mu Rwanda, njyewe n'ikipe twafatanyaga icyo gihe, ari kumwe na Madamu Claire Kasinge Nadine, ndetse ndi kumwe na Venanti Nkurunziza, tugiye mu Rwanda ngo tuhasanga abandi barwanashyaka b'ishyaka ryacu, dutangire gahunda zo kuryandikisha mu buryo bwemewe n'amategeko, bityo twitegura amatora ya Perezida wa Repubulika yagombaga kuba mu mwaka wa 2017. Icyo gihe ishyaka ryari ryanditsemo nk'umukandida. Nyamara tumaze kubuzwa kujya mu gihugu cyacu, tukagarurirwa i Nairobi muri uko kwa 11, ndetse mu kwezi gukurikiyeho mu kwa mbere 2017 tukagarurirwa i Buruseli. Twumvise byinshi tutajyaga twumva, twaricaye turatekereza, turazirikana, twibaza icyakorwa. Twasobanukiwe byinshi cyane. Icya mbere twasobanukiwe ni uko akarengane FPR ikorera abaturage b'Abanyarwanda karenze urugero. Twiboneye n'amaso yacu ko burya koko FPR yambuye Abanyarwanda uburenganzira bwose, bigeze naho itwambura uburenganzira bwo gusubira mu gihugu cyacu. Twahise twibuka ko FPR ubwayo, uko abayigize babivugaga, biyemeje gufata intwaro kubera ko ngo bumvaga barabujijwe gutaha mu gihugu cyabo uko babyifuza. Izo ntwaro bafashe zarimbuye imbaga, abantu barapfa barashira barenga miliyoni, n'ubu ngubu bagipfa. Natwe tumaze kubuzwa ubwo burenganzira bwo gusubira mu gihugu cyacu, twumvise ko hari icyo tugomba gukora. Twumvise rwose hari icyo twakora. Ntabwo twahisemo gufata intwaro nk'uko FPR yabigenje, ahubwo twahisemo ko twahamagarira bagenzi bacu bavuga ko bari muri opposition, tugashyiraho nibura guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, kugira ngo ihangare iriya guverinoma yambura abaturage ubwenegihugu. Ibyo rero twarabitangaje, tubibwira bagenzi bacu, turaganira. Ariko nabyo byatumye tubona byinshi, ari nayo ngingo ya kabiri nshaka kubaganirizaho. Abo twagejejeho icyo cyifuzo cy'uko twashyiraho guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro kugira ngo duhangare ako karengane FPR igira Abanyarwanda, babyakiriye mu buryo bunyuranye, ndetse abenshi rwose barabirwanya bivuye inyuma. Ubwo rero nabyo byatumye dufungura amaso, tureba ikibuga dukiniraho, tureba n'abaturi iruhande, tuvuga ko turi kumwe mu kibuga ngo duhanganye ngo n'ubutegetsi bw'i Kigali. Twabonye ko harimo benshi bifitiye ubwoba, kandi ubwoba bufite ishingiro. Twabonye ko rwose badashaka kwishyira mu kaga cyangwa ngo bashyire mu kaga imiryango yabo. Ariko twabonye ko hari n'abandi bafite ubushake bwo kutwegera ngo dushyireho iyo gahunda ya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, bafite ubushake rwose bukomeye, ariko imibereho ya hano mu buhungiro ikabibabuza. Hari abakibereye nyine mu kwikorera ibikarito kurya bajya babiducyurira, kandi ubwo buzima twese tuzi icyo bisobanura. Hakaba hari abafashe amadeni, umuntu akaba yashaka kujya rwose mu bandi ngo aharanire uburenganzira bw'Abanyarwanda, ariko ubwo iyo mibereho ikamugonga. Ndetse byaje no kugaragara ahubwo ko mu bantu nyine tuvuga ko turi muri opposition tudaharanira bimwe. Byagaragaye ko abahoze mu gihugu ku itariki ya mbere, uhereye nko ku itariki ya mbere z'ukwa 10 muri 1990, n'abari hanze icyo gihe, dushobora kugira byinshi dutandukaniraho mu kumva imibereho y'u Rwanda n'Abanyarwanda, no mu kumva akarengane Abanyarwanda baba bagirwa muri iki gihe. Impamvu ni uko abahoze mu gihugu icyo gihe nibo batakaje byinshi cyane. Harimo abatakaje byose, hari n'abatakaje ubuzima, hari abatakaje imitungo, hari abatakaje imiryango, mu gihe abaturutse hanze muri rusange abenshi ahubwo bungutse byose, ntacyo bazanye, ariko bari babonye ubutegetsi, babonye igisirikari, babonye amafaranga, babonye imitungo, kenshi banayambuye abari basanzwe mu gihugu. Ibyo rero bigatuma no mu guharanira uburenganzira hari aho dutandukanira. Iyo yari impamvu ya gatatu. Impamvu ya kane, cyangwa se ingingo ya kane, nabiyemeje guhaguruka icyo gihe ngo dufatanye icyo gitekerezo cyo gushinga guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Uko nabibonye, abo twafatanije kuva mu ntangiriro dushinga iyo guverinoma, no kuvuga mu kwa kabiri mu mwaka wa 2017, ntabwo ari abo nitoranyirije kubera ko mbakunze ngo baze dufatanye. Ahubwo nagiye kubona mbona hari abantu bitabiriye iyo gahunda, ari abo twahuje no kwiyemeza no kugira icyo wigomwa kandi gikomeye,
n'ubutwari ndetse bwo gutinyuka ukemera kwishyira mu kaga no kugashyiramo umuryango wawe. Muri iyi minsi hari abo nabonye bavuga ngo Padiri Thomas ngo bya bisazi bye ngo ubanza yarabyanduje abandi, ngo nubwo abaganga batarerekana inzira ibisazi umuntu yabyanduzamwo abandi. Iyo nkuru yaranshishikaje ndayitegereza, koko numva isa n'ifite ukuri. Ikibazo gusa nuko icyo kintu bamwe bita ubusazi nyine cyo guhaguruka tugahangara akarengane FPR igirira abanyarwanda, nasanze nyine hari abandi tugahuje, abo ngabo nibo biyemeje guhaguruka ngo dufatanye. Mboneyeho umwanya rero wo gushimira abo twafatanyije kuva mu ntangiriro. Nanone mu bo twatangiranye hari abagiye bagera hagati bakabona urugendo, bakabona urugamba ntirworoshye, bakadusezeraho mu kinyabupfura bakigendera. Muri iyi minsi turi gushaka kuvugurura, twashaka kuvugurura iyi guverinoma, hari abanyandikiye abandi bakampamagara bati nyabone ntuzashyiremo kanaka, bati ntuzashyiremo kanaka ntakwiye kuba minisitiri. Noneho nanjye nkababaza nti reka twivuge ko uwo nari mfite gahunda y'uko twakorana. None se wowe waza ukamusimbura ukaba wamurusha, cyangwa se ukaba ufite undi mukandida ubona ari mwiza akwiye kurushaho? Ati reka da. Aha rero ndagira ngo mbabwire abanyarwandakazi kandi nsubize nabo banyandikiraga, abo dukorana cyane cyane abo ngiye kubereka muri kano kanya, sabo ngiye nihitiyemo, sabo nikundiye, ni abantu b'intwari biyemeje kugira icyo bigomwa, biyemeje kwitanga. Icyo nicyo kiduhuje, nta kindi, kandi ni ingenzi, kirakomeye. Banyarwandakazi, banyarwanda, ari abari mu gihugu n'abari hanze, baturanye namwe inshuti z'abanyarwanda, aba tugiye gufatanya muri iyi guverinoma ndabashimira cyane, kandi ndagira ngo mbasabe banyarwandakazi muzabashyigikire, mubongerere ingufu, kuko iyi guverinoma ni mwebwe ishaka gukorera. Ndasaba ndetse ibihugu by'inshuti n'iby'abaturanyi ko bareba uko iyi guverinoma bayishyigikira, ko bareba uko bayongerera ingufu, cyane cyane muri iki gihe tuzi ko na guverinoma y'u Rwanda isa n'itakibaho, kuko Perezida Paul Kagame yabuze mu kibuga amezi ashize ari 9, ndetse tukaba dufite amakuru ko ashobora no kuba yaritabye Imana. Ubwo rero ni igihe cyo kugira ngo abanyarwanda babone indi leadership yahagararira igihugu, ikahagararira n'u Rwanda mu ruhando rw'amahanga, ikaragerageza gukemura ibibazo by'umwiryane n'umutekano muke byagaragaye mu karere, mu Burundi, muri Kongo, muri Uganda, bigizwemo uruhare na guverinoma ya nyakwigendera Paul Kagame. Kubera iyo mpamvu rero, nshingiye ku bubasha mpabwa na charite igenga guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, yashyizweho umukono i Paris mu Bufaransa muri Werurwe mu 2018, cyane cyane mu ngingo yayo ya 16, nagennye ko Bwana Jean Paul Ntagara aba minisitiri w'intebe wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Iyo guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro iteye ite? Reka mbabwire iki ingingo ya mbere ya charite iteganya. Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ni leta ngobokagihugu ihuriweho n'amashyaka anyuranye ya opposition iharanira demokarasi mu Rwanda, abakangurambaga ba societe civile n'abenegihugu bashyira mu gaciro biyemeje kuyigiramo uruhare. Abatarahisemo kuyigiramo uruhare rugikubita bashobora kuyinjiramo nyuma binyuze mu nzira yo kwandikira ibiro bya Perezida wa Repubulika, ubusabe bwabo bugasuzumwa n'inama yaguye ya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yateranye kubera iyo mpamvu, akaba ariyo ibifata nk'umwanzuro. Iyo ni ingingo ya mbere. Naho ingingo ya gatatu ya charite igenga guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ikatubwira inshingano zayo 6 navuga muri make. Iya mbere ni ukwitegura gusimbura guverinoma y'agatsiko ka Paul Kagame. Iya kabiri ni ukunganira, ni ukuvuganira no gutabariza impunzi z'abanyarwanda aho zakwirakwiriye ku isi hose. Iya gatatu ni ukuvuganira no gutabariza abanyarwanda bari mu gihugu bahura n'akarengane mu buryo bunyuranye. Iya kane ni ugukora ibishoboka byose ngo guverinoma y'agatsiko ka Paul Kagame ihagarike ibikorwa by'urugomo ikorera abanyarwanda. Inshingano ya gatanu ni ukwitabaza ibihugu by'inshuti ngo bishyire igitutu kuri guverinoma y'agatsiko ka Paul Kagame ihagarike nyine urugomo ikorera abanyarwanda n'umutekano muke iteza mu bihugu by'abaturanyi. Ingingo ya gatandatu ni ugushishikariza abenegihugu kwisuganya no guhaguruka bagasezerera iriya guverinoma itacyuzuza inshingano zayo. Nifurije Jean Paul Ntagara imirimo myiza y'ubukangurambaga no kuvuganira abanyarwanda no kugerageza kuzasohoza ziriya nshingano zose guverinoma ikorera mu buhungiro yihaye. Banyarwandakazi, banyarwanda baturanye namwe inshuti z'abanyarwanda,
nyakubahwa minisitiri w'intebe mushya, namwe ba minisitiri mugize guverinoma ikorera mu buhungiro, urugendo rw'impinduramitegekere turugeze kure. Nimuhaguruke rero twishakemo wa mujinya mwiza umuvandimwe wacu Kizito Mihigo yadutoje, maze twinjire mu rugamba rwo guca akarengane mu Rwanda, duharanire uburenganzira bwacu, tuzagere nubwo dushyiraho ubutegetsi bunogeye rubanda. Harakabaho Repubulika y'u Rwanda ishingiye ku mahame ya demokarasi, harakabaho abanyarwanda bashaka kubaka igihugu cyabo. Murakoze mwese mwese, Imana ibambere umugisha. Ahasigaye rero murabyiboneye ko perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro, nyakubahwa Thomas Nahimana, Padiri Thomas Nahimana, amaze kutugezaho Premier Ministre. Aka kanya rero reka twumve ijambo rya Premier Ministre Bwana Jean Paul Ntagara. Reka tumutege amatwi. Banyarwanda, banyarwandakazi, nyakubahwa perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro, namwe ba minisitiri. Igihugu cyacu dukunda, igihugu cyatwibarutse, igihugu cyatureze, kikaduha izina natwe tukitwa abana b'u Rwanda, kigeze iwabo wa Nyirangirente. Abanyarwanda bageze mu mayira abiri, ntibafite kirengera. Ko bukeye nuko bwije, imiborogo ni yose, akarengane kihaye icyicaro, ubugambanyi burigishwa, ubwambuzi bw'ibya rubanda bukaba intero ya buri munsi. Ngaho ubutaka, ngaho gusenyerwa ku ngufu, ngaho kwamburwa umushahara wakoreye, ngaho imisoro idasobanutse, n'ibindi n'ibindi. Ibi iyo bigeze ku bitwa abasupecya biba akandari, mu gihe bagenzi babo baturutse mu bihugu byo hanze bakomeje kwigwizaho imitungo y'ibyabo, babanyaga ubutaka, babanyaga amazu, babanyaga amatungo, babanyaga n'amafaranga. Banyarwanda, banyarwandakazi, nyakubahwa perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro, igitumye mpaguruka njyewe na bagenzi banjye tugashyiraho iyi guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, n'ako karengane gakomeje kugaragara mu gihugu cyacu, aho abaturage bacu bakomeje gutaka. Ibi kandi bikaza bikubitiraho iburirwa rengero ry'umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame, ndetse n'abamwungirije mu miyoborere cyangwa se imitegekere y'igihugu. Ibi rero bimaze gufata hafi amezi 10 yose, ubuyobozi bumeze nkaho nta buba mu gihugu. Mu gihe abaturage bakomeje kuboroga bagira bati, nyakubahwa Perezida Kagame, ese waba ubona aka karengane kacu? Ibi kandi akaba ari byo Kagame yabamenyereje iteka ryose, aza yigize umucunguzi wabo. Abandi bakavuga bati, mubyeyi wacu tuzakugwa inyuma, ni wowe twitoreye, uze udukize aba bayobozi barimo kuturenganya, nyamara ntibamenye ko abo bose baba boherejwe n'uwo nguwo baba barimo gutakira. Nyamara kandi Perezida Kagame agakomeza kumera nka za mana za Bayali bavuga muri Bibiliya, bavuga ko zifite amatwi ariko ntizumve, zikagira amaso ariko ntizibone. Tumaze rero kubona ibyo byose banyakubahwa, tukamara kubona ko igihugu cyacu kitakigira ubuyobozi, kandi tukabona ko Perezida Kagame atubahiriza inshingano ze nk'umukuru w'igihugu, kandi abaturage baba bamwiyambaje mu kaga bahura nako, itegeko nshinga ryacu rikaba ribimutegeka, ndetse nawe ubwe akaba yarabirahiriye,
tumaze kubona kandi ko ako gatsiko kicaje ku butegetsi kifunze u Rwanda ku ngufu, ibibazo by'abanyarwanda bikaba bimaze kuba byinshi, nejejwe no kubagezaho guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ndetse n'imirongo migari ifitiye abanyarwanda. Nkaba mboneyeho umwanya wo gushimira nyakubahwa Padiri Thomas Nahimana na bagenzi be bangiriye icyizere cyo kuyobora iyo guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Ibi tubikoze kugira ngo tubashe gutabara abanyarwanda bari mu kaga, abanyarwanda bari mu mayira abiri, aho bageze aho gutaka kurira kubera ko barembejwe n'inzego zaba iza gisivire ndetse n'iza gisirikare. Mu gihe kandi opozisiyo yo mu gihugu imbere yamizwe na FPR inkotanyi, naho opozisiyo yo hanze ikaba irimo yisuganya yiyegeranya ngo ibone uko yakwivuna ubuyobozi buri mu gihugu. Ibyo ariko bikaba bisa nk'aho byabaye agatereranzamba, ndetse umuntu akaba yavuga ko biri kure nk'ukwezi. Banyarwanda, banyarwandakazi, nyakubahwa perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro, namwe ba minisitiri, mumfashe dushimire abagize iki gitekerezo ndetse n'abagishyigikiye ku ikubitiro, ndetse namwe ubwanyu mwemeye gukomeza uru rumuri ngo rutazima. Ni igikorwa cy'ingenzi ku banyarwanda bose. Bamwe mu baharaniraga impinduramatwara ku isi ntabwo ari uburwayi cyangwa ubusazi bari bafite igihe bahagurukaga bakitabira kurwana intambara mu bihugu bitari ibyabo, ahubwo byari umutima wo kubohora abaturage babaga baboshye wari ubahagurukije. Natwe rero nta kindi kiduhagurukije tuva imihanda yose uretse u Rwanda n'abanyarwanda, kandi tuzabigeraho. Banyarwanda, banyarwandakazi, nyakubahwa perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro, namwe ba minisitiri, guverinoma ikorera mu buhungiro ihuriweho n'abanyarwanda batandukanye igiyeho. Tubashije gusimbuka imitego myinshi yadutezwe, bityo dutera intambwe 99 tubagana. Turabasaba rero kugira ngo intambwe imwe isigaye muyitere mutazuyaje, kugira ngo tubashe gusenyera umugozi umwe. Abo tuzakomangira ntimuzirirwe murunguruka mu idirishya mwibaza abo turi bo, natwe kandi tuzabagenzereza uko nguko. Mbere yo kubagezaho intego nyamukuru z'iyi guverinoma, reka mbibutse ko uretse no guhangana n'iriya guverinoma ikorera i Kigali, tubasezeranije ko guverinoma yacu itazigera na rimwe yica, yiba, irigisa ibya rubanda, yambura abaturage ibyabo ku ngufu, ikubita cyangwa irasa inzirakarengane, ndetse n'ibindi bidakwiriye umuco nyarwanda n'abanyarwanda. Ahubwo tuzihatira kwereka abanyarwanda ko dushoboye gukora ibirenze iby'agatsiko kababeshya ko kabakorera, twongereho kubakangurira kwamagana akarengane bakorerwa. Reka rero tubagezeho imirongo migari guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yihaye, ikubiye mu byiciro 3 by'ingenzi, ariko nabyo bishamikiyeho izindi gahunda zizaganirwaho mu gihe kizaza. Ingingo ya mbere, guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro izaharanira ko igihugu cyacu kigira abaturage batekanye kandi bishimye, binyuze mu kugira inzego z'ubuyobozi bishyiriyeho zibakorera kandi zibubaha, kubona ibibatunga ndetse bagasagurira n'amasoko. Guverinoma izaharanira ko abaturage basubizwa ibyabo banyazwe na leta iriho ubu ngubu, aho bidashoboka bagahabwa indishyi. Guverinoma izihatira gutanga ubutabera buboneye kuri buri wese, gukura ingabo mu biturage ndetse no ku misozi n'imitwe izishamikiyeho, no kuzisimbuza polisi y'umwuga
ihagije kandi ifite ibikoresho bihagije mu kubungabunga umutekano wa buri muturarwanda, kugarura umubano mwiza w'ibihugu bidukikije ndetse n'ibiri kure. Ingingo ya kabiri, kunga ubumwe no kujya inama n'abaharanira impinduka bose. Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ishishikajwe no kugira ijambo mu miyoborere y'igihugu cyacu, ikaba rero itabigeraho yonyine. Abaharanira impinduka bose, baba bari mu Rwanda cyangwa bari hanze yarwo, tuzakora uko dushoboye kugira ngo duhuze ibikorwa byacu n'ibyabo, hagamijwe guhuza imbaraga no guharanira impinduka. Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro izita cyane kandi igarukire mu buhuza bw'ibiganiro hatabayeho kuvogera ubusugire bw'amashyaka cyangwa se imiryango cyangwa amashyirahamwe cyangwa se n'abantu ku giti cyabo. Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro izakorana n'abandi ku rwego rwo gukangurira impunzi aho ziri hose ku isi, ku buryo zakwiyegeranya tukagira ijwi rimwe kugira ngo tubashe gutahuka mu gihugu cyacu mu bwumvikane, ubwubahane n'ubwizerane busesuye. Tuzaharanira dushize amanga ko habaho ibiganiro mpaka ku nzitizi zituma abanyarwanda batabana neza uko bishoboka. Hazashakwa ibisubizo aho bizaba bishoboka, aho bidashoboka kandi nabwo bizakomezwe kuganiraho kugira ngo duce ibisigisigi bya jenoside, ibisigisigi by'amoko, ubwicanyi ndengakamere, amatora akorwe mu mucyo, duharanire ubumwe n'ubwiyunge nyabwo, duharanire ko hafungwa uwakosheje hagafungurwa utarakosheje, duharanire ko demokarasi iganza, duharanire ko ingabo z'igihugu ziba iz'umwuga kandi zikisanga mu bice byose bigize abanyarwanda, duharanire ko polisi igira ibikoresho byuzuye kandi ikaba polisi iturutse mu banyarwanda ubwabo. Ingingo ya gatatu ari nayo ya nyuma ni ukugira ubuyobozi mbangikane. Banyarwanda, banyarwandakazi, nyakubahwa perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro, namwe ba minisitiri, guverinoma dushyizeho ifite ubuyobozi bubangikanye n'ubutegetsi bw'i Kigali ariko gatsiko kifunze u Rwanda. Bikaba rero bisaba ko abanyarwanda dukora amahitamo aboneye yo gukorana na guverinoma ibarigisa, guverinoma ibambura ibyabo, guverinoma ibica, guverinoma ibafungira ubusa na guverinoma ibatekinika kandi ibabeshya. Aho gukorana n'iyo guverinoma cyangwa se bakazahitamo gukorana na guverinoma yacu ikorera mu buhungiro ije gukosora ibyo byose. Ibyo rero bikazasaba ko abaturage, abanyarwanda bagira amahitamo meza kandi hakabaho guhanahana amakuru igihe cyose bibaye ngombwa. Dufatanyiriza hamwe tuzatsinda. Mu gihe guverinoma dushyizeho itifuzwa n'agatsiko kabohoje u Rwanda, haba gutahuka mu gihugu cyacu cyangwa gukorera hanze nk'aho turi ubu ngubu, turakangurira abaturage bose kudufasha nabo bifasha ngo tubashe guhagurukira rimwe, turwanire uburenganzira bwacu dukoresheje ubushobozi twifitemo nk'abanyarwanda. Kubera iyo mpamvu, tuzibanda mu kugira uruhare mu bikorwa byagombye kuba ibikorwa bya guverinoma ikorera abaturage mu mucyo no mu bwisanzure. Buri muyobozi ugize guverinoma afite urwego ahagarariye rubangikanye n'urwego ruri mu gihugu imbere. Naho bitarashoboka, turizera ko bizagerwaho mu minsi ya vuba. Ibyo bikazaduha kumenya ninde ukora neza n'icyo adakora kandi n'iki cyari gikwiye gukorwa. Nubwo bimeze bityo ariko, guverinoma yacu ikorera mu buhungiro ntizatezuka gusaba guverinoma y'i Kigali ko habaho ibiganiro bisesuye kuri demokarasi nyayo no gutegurira amatora meza no gutegura inzego z'ubuyobozi zihuriweho n'abanyarwanda bose.
dore ko tumaze kubona ko agatsiko k'abavuye hanze kicaje ku butegetsi kagahindura itegeko nshinga ariko gakomeje gukandamiza abasopecya ari bo baturage bari mu gihugu kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda gusubiza inyuma. Abo bakaba bacurwa bufuni na buhoro, abo bakaba ari bo bamburwa amasambu kuko nibo bari bayafite, akaba ari bo basenyerwa kuko nibo bari barubatse, akaba ari bo bacibwa amande ya buri munsi kuko badafite ubarengera. Ibyo rero tuzabigeraho dufatanyije n'abaturage bari mu Rwanda, baba abari mu Rwanda baba abari hanze, tukazafatanya kugira ngo iyi guverinoma yacu ibashe kugera ku nshingano zayo. Nta bundi butumwa burenze ubu ngubu guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ibahaye. Tukaba rero tuje kubumva kandi twiteguye kutazabatenguha. Harakabaho u Rwanda n'Abanyarwanda, harakabaho demokarasi mu gihugu cyacu, umunyarwanda yishyire yizane. Rwanda ruteze neza ubisizane biyaga imirambe n'inkomane n'urusobe rw'ibirunga irwizihira abarura mu rujeje unyuza amaso rw'imisozi mu misozi myiza igihumbi isoretse imirambi n'ibibaya urunyuranyurane rw'imigezi rwirasasi ibiyaga. Nk'uko mumaze kubyibonera rero no kwihera ijisho nyakubahwa Padiri Thomas Nahimana, perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro, amaze kwishyiriraho minisitiri w'intebe Bwana Ntagara Jean Paul, akaba ari we uzamufasha mu mirimo ya guverinoma ikorera mu buhungiro, imirimo itoroshye na gato. Niyo mpamvu Bwana Ntagara Jean Paul, minisitiri w'intebe, nawe agiye gutangaza abaminisitiri bazabafasha muri iyi mirimo itoroshye. Mwihere ijisho. Kanya rero nk'aka ngaka reka mbagezeho amazina ya minisiteri zigize guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ndetse n'abaminisitiri bagize bahagarariye izo minisiteri baje gufasha mu gikorwa cyo kuzahura u Rwanda. Minisitiri Marie Mediatrice Ingabire akaba ahagarariye minisiteri y'uburezi, imibereho myiza y'abaturage. Marie Mediatrice yavutse mu 1987, arubatse, ni umubyeyi, abarizwa mu gihugu cy'Ubufaransa. Marie Mediatrice impamvu yamuteye kujya muri politike ni akarengane yabonaga kajyanye n'ubusumbane mu bana b'igihugu, kutitabwaho bigatuma habaho gutwara inda z'indaro zitateganyijwe ndetse hakabaho n'ihohoterwa no gutererana. Marie Mediatrice afitiye gahunda nziza Abanyarwanda, harimo gusigasira ubusugi bw'abana b'abakobwa b'u Rwanda, gufasha abana bakigira ubuntu amashuri abanza n'ayisumbuye, gutanga uburezi bufite ireme ndetse akazaharanira n'imibereho myiza n'iterambere rya mwarimu.
gahunda y'uburezi kuri bose nuko umwana agomba kwiga nibura kugeza ku myaka 12 y'uburezi bw'ibanze nta mafaranga atanga. Iyi gahunda yagiyeho ishyizweho n'umukuru w'igihugu ngo ivaneho inzitizi zagaragazwaga na bamwe zo kutajyana abana mu ishuri. Cyokora aho byumvikanweho ngo hashobora gushyirwaho amafaranga runaka ariko atabangamiye n'umwe ngo afashe mu iterambere ry'iryo shuri, bikozwe ku bwumvikane bw'ababyeyi n'ishuri. Groupe Scolaire Ruhuha ni ikigo cy'amashuri giherereye mu murenge wa Kabarore ho mu karere ka Gatsibo. Bamwe mu babyeyi baharerera bavuga ko amafaranga 650 bakwa kuri buri mwana mu mashuri abanza ngo yabaye inzitizi ikomeye yo gutuma bamwe bareka ishuri. Tugira ikibazo cy'amafaranga batwakateye ubwoba kandi tutazi n'ahandi, kuko perezida n'ubundi yatanze hamure ko abana bagomba kwigira ubuntu. Buri mubyeyi bamuca 650 buri gihembwa, amafaranga yarabuze ngo nagahimbaza musiki niko numva nimba simbizi. Umwana wiwanjye abantu wa kabiri cyangwa wa gatatu. Nababajwe n'ivangura ndetse n'itakara ry'ireme ry'uburezi bw'u Rwanda. Mbabazwa na ruswa, ibinyoma bihagaragaramo bituma ndetse abana bose badahabwa amahirwe angana mu kwiga, mu gufashwa kwiga, mu kwiga ibyo bashaka no mu gihe bashakiye, mu guhitamo kaminuza ndetse no mu kubona akazi nyuma yo kurangiza kwiga. Nababajwe kandi no kubona ukuntu mwarimu ari we muntu uhembwa amafaranga make kandi nayo akamugeraho impitagihe. Nka Minisitiri w'Uburezi n'Imibereho Myiza y'Abaturage rero mfashijwe namwe, nzaharanira ko uburere bw'u Rwanda, uburezi bw'u Rwanda busubirana ireme bukwiriye. Nzaharanira ko abana bose bigira ubuntu nibuze kurangiza ayisumbuye. Nzaharanira ko imyuga ihabwa agaciro kandi ishyirwa mu bikorwa. Nzaharanira ko mwarimu ahembwa umushahara ujyanye n'akazi akora kandi agahemberwa igihe. Murakoze. Minisitiri ukurikiyeho ni Minisitiri Joseph Nahayo, akaba ahagarariye Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu n'Amajyambere ya Komini. Joseph Nahayo yavutse mu mwaka w'1973. Arubatse, afite abana 3, abarizwa mu gihugu cy'Ububiligi. Joseph Nahayo impamvu yatumye ajya muri politiki ni ugufasha abanyarwanda gushobora kwigobotora ingoyi ibaboshye yazanywe na FPR Inkotanyi guhera mu mwaka w'1994 kugeza magingo aya. Joseph afitiye abanyarwanda inkuru nziza ariyo yo kubafasha gutsinda ubwoba, kuko ariyo ntwaro kirimbuzi FPR ikoresha mu kubarenganya, kubica urubozo no kubatindahaza. Joseph akaba yarifashishije interuro ivuga iti ubwoba utoba ubwonko. Iyo akaba ari interuro cyangwa se imvugo yavuzwe na Matata Joseph. Kizaboneka. Ibyo twagerageje kugaragaza akarengane, tugaragaza n'ubwo buryo bari babaye nkaho badufungiranye, bidutera agahinda. Meya aragaruka aratubwira na gitifu umurenge ngo ni mwihangane kuwa 5 muzaze ku murenge wa Remera, amafaranga tugiye kuyoherezaho y'ubukode muzajya muyafate. Koko twazindutse mu gitondo nk'abantu barara hanze, nk'abantu bafite abana batari kwiga, bamwe bajya ku karere abandi bajya ku murenge. Tugeze ku murenge, gitifu bambwiye ngo ari mu nama, mfata telefone ndamuhamagara, ndamubwira ati twaje kuri ya gahunda mu bande b'abaturage ba Nyarutarama, mwebwe hari gahunda ngo mfitanye namwe. Banyarwandakazi, nka Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, nzafatanya na bagenzi banjye kureba uko twakwamagana akarengane gakorerwa abaturage bamburwa ibyabo, ugasanga baramburwa amasambu, barabuzwa guhinga ibyo bashaka. Hakaba amakoperative ashinzwe gukandamiza abaturage aho kugira ngo arengere abarengere. Komine izaba ishingiro ry'amajyambere nyakuri, amajyambere asaranganijwe, aho kugira ngo usange hari agatsiko k'abanyamurenge bagashize, naho rubanda igoka yicira isazi mu jisho
ugasanga hari n'abantu barwaye amavunja. Ibyo bintu tuzabyamagana muri guverinoma ya rubanda ikorera mu buhungiro. Ndabashimiye, murakoze, murakarama. Minisitiri ukurikiyeho ni Minisitiri Sylvie Mukankiko. Madamu Sylvie Mukankiko akaba ahagarariye Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. Mukankiko yavutse mu mwaka w'1975. Ni umubyeyi, afite abana 3. Abarizwa mu gihugu cya Denmark. Sylvie impamvu yamuteye kujya muri politike ni ukugira ngo habeho kubahiriza uburenganzira bungana imbere y'Imana yaremye abantu bo mu isi, nta vangura rishingiye ku karere, idini, imyaka n'ibindi, haba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Sylvie azakora uko ashoboye afatanije na bagenzi be kugira ngo agarure umubano mwiza w'u Rwanda n'ibindi bihugu. muri Mabayi mu ntara y'Ibitoke, kandi ivyemeza biriho yuko vyakozwe n'abasoda b'igihugu cy'u Rwanda. Ibi turabifise, ivyemezo turabifise. Aha rero nashaka gukebura abarundi, nagira umuntu yibaza yuko no mu mvugo no mu ndinganizo y'amategeko mpuzamakungu cyangwa amasezerano duriyeko, abarundi mumenye neza yuko igihugu cy'u Rwanda s'abasoda mu Rwanda bateye Burundi, ni igihugu cy'u Rwanda cateye Uburundi. Kuko uteye abasirikare b'igihugu acungera imbibe ubuteye igihugu. Abarundi bwa mbere mumenye neza mutahure yuko igihugu cy'u Rwanda cateye Uburundi. Imana yo mu ijuru ifatanyije na bagenzi banjye yararebye isanga ngo mfite ububasha n'ubushobozi n'imbaraga zo kuba nabwira isi yose uburyo FPR iyoboye igihugu cyacu, iyoboje ikinyoma, iyoboje iterabwoba, bityo bampitamo mu kuyobora Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. Muri urwo rwego rero nanjye mbijeje ko nzakora uko nshoboye kose tukereka isi yose amabi ya FPR, tukababwiza ukuri, tukabereka ukuri kwibera mu gihugu cyacu. Murakoze cyane, ndabishimiye cyane, kandi mbijeje ko nzakora umurimo neza nkurikije imbaraga mfite kandi n'ubufatanye bwanyu. Murakarama. Hakurikiyeho Minisitiri Safari Justin, akaba ari Minisitiri w'Umutekano. Justine yavutse mu mwaka w'1976. Ni ingaragu, ni impuguke mu butegetsi n'amategeko, abarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Justine impamvu yamuteye kujya muri politike ni ukurwanya akarengane gakorerwa Abanyarwanda, akaba yifuza guharanira amahoro, ituze n'umudendezo muri rubanda. Justine azaharanira ko hashyirwaho inzego z'umutekano zirinda abaturage aho kubahohotera, ndetse umuco wo kudahana ukagenda nka nyomberi. Umusirikare yaramukubise inkoni n'imbunda yari afite iranuka yitura hasi. Nagiye kumva numva ndyamye hamwe n'umugabo hano mu nzu, kumva barakomanze, mbona ni abasirikari. Ubwo ngubwo nibwo nakinguye, umwe afata umugabo wari mu nzu amumanikisha amaguru hariya ruguru y'iyi nzu ahangaha. Yankubitaga itiyo y'icyuma. Itiyo y'icyuma? Hano ku kuguru. Ahangaha? Ayiwe. Aho ni ubwa kabiri yaragarutse. Ni abasirikare n'abanyerondo bo muri uyu mudugudu. Abo bashoboye gukubita bakubita, bashoboye kurongora ngo bakabarongora. Wa wundi angumana mu nzu arambaza ati se
uratwite ndavuga ati ndatwite ati rero kuramo nanjye nkurongore ndavuga ati se urandongora ukwemo hano si umugabo. banyarwandakazi baturarwanda, ni ngombwa ko u Rwanda rugira inzego z'umutekano zihamye, inzego z'umutekano zikorera rubanda aho gukorera umuntu umwe ku giti cye, inzego z'umutekano zidakorera agatsiko, inzego z'umutekano zikorera rubanda zirinda ibyabaho kubisahura, zikarinda ubuzima bwabo aho kubica, kubatorongeza cyangwa kubica urubozo. Niyo mpamvu guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro inyuze muri minisiteri y'umutekano mpagarariye iduhamagariye twese gushyira hamwe tugaharanira ko izo nzego zagerwaho. Murakoze, murakarama. Minisitiri ukurikiyeho ni Minisitiri Jeanne Mukamurenzi, akaba ari minisitiri ushinzwe gucyura impunzi no guca impamvu zitera ubuhunzi. Jeanne Mukamurenzi yavutse mu 1982, ni ingaragu, abarizwa muri Norvège. Impamvu yateye Jeanne kujya muri politike ni ukurwanya akarengane ndetse no kugira uruhare mu kubaka igihugu buri munyarwanda yibonamo, cyane ko buri wese ashyizeho uruhare rwe hari byinshi byahinduka, nta wundi ubitubereyemo, niko Mukamurenzi avuga. Gahunda ya Jeanne afite ni ugukangurira abanyarwanda kwishyira hamwe bagaharanira uburenganzira bwabo mu gihugu cyabo, ndetse n'impunzi zigaharanira gutaha mu gihugu cy'u Rwanda zemye. isa nkaho ikorana na leta ya Kigali, kuko nk'ubu ngubu ngewe cyakoze mfite amahirwe ndacyafite sitatasi y'ubuhungiro, ariko nk'abo bantu bagenzi bacu b'abanyarwanda babuze sitati bihereye kuri biriya bya cessation clause, usanga nta kintu na kimwe bashobora kumarira iyo mpunzi bakuyeho sitatasi, kandi mu by'ukuri aribo bagakwiye gufata intambwe ya mbere bareba n'uburyo babafasha kugira ngo leta nayo igire icyo ikora, ariko ugasanga ntacyo bitayeho. Kuri bo ni nkaho nta bizinesi bafitanye n'umunyarwanda, cyane cyane abo baruzinze sitatasi. Nka minisitiri ushinzwe gucyura impunzi no guca impamvu zitera ubuhunzi, nkimara kubona ikibazo cy'impunzi kiri mu gihugu cyacu, aho FPR yaje ivuga ko ije gucyura impunzi, ikaba ahubwo yarongereye ikibazo cy'impunzi igashyiraho n'iterabwoba, abanyarwanda bakaba bahunga umunsi ku wundi. Muri guverinoma ikorera mu buhungiro, iki kibazo ni ikibazo gikomeye aho abanyarwanda benshi baheze hanze. Tuje rero muri iyi guverinoma tugira ngo turebere hamwe twese dukemure iki kibazo, abanyarwanda batahe mu gihugu cyabo bajye kubaka u Rwanda, kandi bafatanye no guca ikibazo gitera ubuhunzi gituma abanyarwanda bakomeza guhunga. Rero mpaye abanyarwanda bose ikaze muri iyi minisiteri kugira ngo baze dufatikanyirize hamwe ducyure impunzi zose zisubire mu gihugu tujye kurwubaka. Murakoze. Hakurikiyeho Minisitiri Marine Uwimana, akaba ahagarariye Minisiteri y'Imari n'Ubukungu n'Ubucuruzi. Marine yavutse mu 1967, ni umubyeyi w'abana babiri, abarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Impamvu yateye Marine kwinjira muri politike ni ukurwanya ukwikubira n'isesagurwa ndengakamere ry'umutungo w'igihugu. Marine yimirije imbere gahunda yo kurinda, gusigasira no kuzahura ubukungu bw'igihugu, guha buri muturarwanda amahirwe angana mu kubungabunga ubukungu bw'igihugu, baca ubwikanyize no guharanira ko buri munyarwanda yibona mu iterambere ry'igihugu. Gushishikariza buri wese kujya mu ruhando rw'ishoramari, kuba imboni n'indorerwamo y'ubukungu bw'igihugu ni intero ye
ya buri munsi. nta nubwo twebwe tuzi leta irenze, hashobora kuba hari indi leta yaje ivukira mu yindi. Nta mpamvu yo guhora nsabiriza ku byanjye, njye ntegereje uzansanga iwanjye ubu ngubu. Mudufashe, nta kintu twakorera leta, turayikunda. Paul Kagame wacu perezida turamwubaha, byadukoreye byinshi byiza, nadufashe n'umutungo wacu aturenganure, kwe kugumya tuzerera ku byacu. Icyakora naboneraho no gutabaza isi yose ibimenye, n'abaturarwanda batwumve ngo turi gukorerwa iyicarubozo ku burenganzira bw'imitungo yacu, twashatse leta itaduteye inkunga. Turasaba rero yuko bafata umwanzuro wo gukemura ikibazo cyacu kikava mu nzira. Bavuga ko mwisenyeye, ntabwo tweye twise ariko wowe ufite abasazi bangana gutya muri iki gihugu ntubavuze ku buryo bafata amazu bakayasenya. Wowe ubwawe ufite abasazi bangana gutya ntubavuze, wowe nta kibazo. Banyarwandakazi, Banyarwanda, namwe baturarwanda, igihe kirageze ko buri wese muri twe yamagana yivuye inyuma bamwe mu bagize agatsiko k'abagashize basesagura, banyaga, bakanigabiza ibyo rubanda yagezeho yishya kuya. Gucunga neza ibya rubanda n'umutungo w'igihugu muri rusange ni inshingano za Minisiteri y'Imari, Ubukungu n'Ubucuruzi muri Guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro mpagarariye. Nitubigeraho dushyize hamwe bizadufasha. Murakoze kandi mugire ishya n'ihirwe. Minisitiri ukurikiyeho ni Minisitiri Flora Karenzi. Minisitiri akaba ari Minisitiri w'itangazamakuru n'itumanaho. Flora yavutse mu 1977, arubatse, afite abana 4, abarizwa mu gihugu cya Canada. Flora impamvu yamuteye kujya muri politiki ni nyuma yo gusobanukirwa neza ko ubutegetsi bw'u Rwanda bwubakiye ku kinyoma gikomeje gutuma Abanyarwanda babura ndetse bakanabuzanya amahoro, bikagera n'aho bicana. Impfu z'abana b'u Rwanda za hato na hato zidasobanutse, akarengane n'ibindi nibyo byasunikiye Flora kwinjira muri politiki. Flora afitiye Abanyarwanda gahunda yo guharanira ubwisanzure bw'itangazamakuru, rikangurira Abanyarwanda gushyira hamwe bakita ku bibahuza kurusha ibibatanya, bagatahiriza umugozi umwe kugira ngo bigobotore ubuyobozi bubi ndetse bishyirireho ubuyobozi bubanogeye, kuko niwo murage mwiza tuzaraga abadukomokaho. Raporo iheruka ni ishyirahamwe ry'abanyamakuru batagira umupaka Reporters Sans Frontières y'umwaka wa 2018 yashyize u Rwanda ku mwanya w'156 mu bihugu 180 bitanga ubwisanzure bw'itangazamakuru. Rwaje imbere y'imyanya 3 ugereranije n'umwaka ushize. Ni raporo itavugwaho rumwe. Abanyamakuru mu Rwanda bahuriza ku kuba hari intambwe imaze guterwa nubwo hari igikenewe kunozwa. René Antere Rwanyange ni umwe mu banyamakuru bakorera mu Rwanda. Hari abayobozi cyane cyane mu nzego z'ibanze mbere kuguha amakuru yifuza ko abanza no kukubona, kandi ikoranabuhanga ryakemuye ibintu byinshi. Utanga amakuru mu buryo bworoshye, ukoresha telefone, mushobora kwandikirana, mushobora gukoresha ubundi buryo bwose bushoboka amakuru kugera. Ariko hari abataraba inshuti z'itangazamakuru ku buryo gutanga amakuru usanga rimwe ndi mu nama uze kugira kumpamagara sindi buboneke, byose bikaba inzitizi. Hashize imyaka 5 gutanga amakuru bigizwe itegeko mu Rwanda. Itegeko ryaratowe. Kimwe mu bibazo bikibangamiye iterambere ry'itangazamakuru ni igishingiye ku mikoro. Flora Karenzi nka Minisitiri ushinzwe itangazamakuru n'itumanaho, gahunda nyamukuru mfitiye Abanyarwanda cyangwa iyi minisiteri ni uko buri wese ataniganwa ijambo, buri wese yatanga igitekerezo cye kandi adafite ubwoba ko hari inkurikizi. Ndifuza ko u Rwanda rwaza mu myanya ya mbere
y'abantu bubahiriza uburenganzira bw'itangazamakuru, cyane cyane ko mu minsi byagaragaye ko u Rwanda ruza mu myanya ya nyuma na nyuma. Ikintu nifuza cyane ni uko dufatanyije n'abanyamakuru bakorera mu Rwanda ndetse n'abakorera hanze y'igihugu twareba uburyo twateza imbere itangazamakuru, kandi rero tukubaha ibitekerezo bya buri muntu, maze twese hamwe ndumva tuzabigeraho dufatanyije. Murakoze. Hakurikiyeho Minisitiri Vena Nkurunziza, akaba ari Minisitiri w'Ubutabera. Vena yavutse mu mwaka w'1983, arubatse, abarizwa mu gihugu cy'Ubugiriki. Ukuri, ubutwari no gusaranganya nibyo bimuranga. Nyuma yo kwitegereza ihohoterwa n'akarengane gakabije bikorerwa abanyarwanda b'ingeri zose, ndetse n'uburyo urubuga rwa politike rwadanangiwe n'ishyaka rya FPR, Vena yiyemeje guhaguruka akarwanira uburenganzira bwe n'ubwa rubanda muri rusange. Vena afite imigabo n'imigambi afitiye abanyarwanda, ni uguharanira ko ubutabera bubaho ku mpande zose nta vangura iryo ari ryo ryose, maze abarenganijwe n'inkiko bakarenganurwa kandi bakagenerwa n'indishyi zibakwiye. Vena Nkurunziza arajwe ishinga n'uko abanyarwanda bagira uburenganzira bungana mu gihugu cyabo n'ibyiza byose bikirimo nta vangura rishingiweho. Niba bumva batandenganura bazayijyane rwose, ubwo bazaba batunyaze. Ariko se Kaboneka yaravuze ngo tuzajya twamubajije ikibazo, aravuga ngo bamwe bajye baryama mu gitondo abana baryame nijoro. Niba rero turi ingegera byaratuyobeye. Mugira bya UPI nk'uko abandi banyarwanda bose bagira ibyangombwa kandi bakaba batuye, ariko abafite autorisation de batiri bo babahaye babahinguraniye amafaranga. Nawe ntabwo tuzi, twese ubwo turi kugendera muri iyo kintu. Ari abafite agite, ari abafite autorisation, ari nako dufite ibi byangombwa. Ubwo nibambwira gukuraho niya hano, ko bakuyeho niya hano nubatse nta autorisation, ubwo no mu cyaro nzajyayo nasize nubatse, nayo ubwo bazantegeke nyikure bazabone kumva autorisation mbone kubaka. Zereganje nagiye nganira nabigiye kinini, ubu nkubwira ngo meya w'umujyi wa Kigali twaraganiriye, agumya kutubwira ngo tuzagumya tuganire. Minisitiri nawe arakutubwira ngo tuzagumya tuganire. Nkibaza bazi aho turi, kondisiyo turimo barazizi, bazi ubuzima tubayemo, kuganira imyaka 3 badashobora gukemura ikibazo ngo kirangire, baragira ngo dukore iki? Kurenganurwa kwacu nuko baduha uburenganzira ku byacu, kuko umutungo w'umuntu ntavogerwa. Ndabasuhuje banyarwanda, banyarwandakazi, nka Minisitiri w'Ubutabera maze kwitegereza akarengane n'ihohoterwa bikabije bikorerwa rubanda muri kiriya gihugu, aho abenegihugu bambuwe uburenganzira bwabo bwose, harimo n'uburenganzira bw'ibanze, bakamburwa amasambu, bagasenyerwa amazu ndetse bakanicwa. Maze kubona ko hari ibyaha ndengakamere nka za jenoside, ibyaha byibasiye inyokomuntu ndetse n'ibyaha by'intambara bitahanwe kugeza na magingo aya. Ariko ikibabaje cyane cyane ubutabera bwakarenganuye rubanda, bukaba uyu munsi bukorera mu kwaha kwa RPF. Kubera izo mpamvu zose, ngewe nka Minisitiri w'Ubutabera muri guverinoma ya rubanda ikorera mu buhungiro, mfatanije na bagenzi banjye dusanga iki kibazo cy'ubutabera ari intambara nk'izindi zose tugomba kurwanya kandi tugatsinda. Ni kubw'iyo mpamvu dusanga biciye mu rukiko rwa rubanda cyangwa ku zindi nkiko zigenga zashyirwaho. Kuri iyo mpamvu abanyarwanda bose bakwiye guhabwa uburenganzira bwabo nta vangura iryo ari ryo ryose, bakabona ubutabera, ndetse abarenganijwe n'izo nkiko za RPF bagahabwa indishyi zibikwiye. Murakoze. Abo rero bari abaminisitiri bagize guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro.
banyarwandakazi mwari mukurikiranye kino gikorwa cyacu cyo gutangaza ku mugaragaro guverinoma ikorera mu buhungiro. turabashimiye mwiboneye abaminisitiri bagiye gufatanya namwe mu mpinduka zo kugira ngo amahoro yimakazwe mu Rwanda, kugira ngo ubwicanyi buhagarare, kugira ngo imfungwa z'inzirakarengane zifungurwe, kugira ngo impunzi zishobore gutahuka mu rwazibyaye, kugira ngo buri wese yisange mu gihugu agire amahoro, buri wese ushaka kuhajya ahajye, ushaka gutembera atembere, ushaka guhinga icyo ahinga, abana barerwe kimwe, bakundwe kimwe, kandi tugire uburezi bufite ireme. Inshingano ni nyinshi cyane mwaziyumviye, gahunda ni ndende. Turabasaba ubufatanye bwanyu, turabasaba kudufasha kugira ngo ibi bintu twiyemeje nubwo bitoroshye ariko dufatanyije namwe birashoboka, kandi ni mwebwe tugiye gukorera, ntabwo ari twebwe. Ni urukundo tubafitiye, ni urukundo dufitiye igihugu cyacu, ni urukundo dufitiye abana bacu, ni urukundo dufite twiyumvamo, rutugurumanamo, kugira ngo ibintu byongere, buri munyarwanda yishyire yizane, ndetse n'abatanze ubuzima bwabo mu guharanira ko impinduka zaba mu gihugu tuzabibuke, kandi tuzabaheshe agaciro imiryango yabo, tuzayifate tuyihe impozamarira, kandi nayo tuyigarurire icyizere cyo kuba mu gihugu. Murakoze cyane rero, murakoze, Imana ikomeze kubarinda, turabakunda cyane. Rwanda ruteze neza mu bisizane biyaga, imirambe n'inkomane n'urusobe rw'ibirunga, irwizihira abarura mu rujeje runyuza amaso rw'imisozi igihumbi. Mu misozi myiza igihumbi isoretse imirambi n'ibibaya, mu runyuranyurane rw'imigezi rw'irasazi ibiyaga. Iwacu turabatuye imuze muri uru Rwanda, ibitomborose yo ruguru ibyagiye mu mutato, bigenda nk'inkurikirane isuma bugoma kwiru, Sabyinyo na Karisimbi n'agahinda na Muhabura. Irebe Rwanda rutengamaye mu misozi myiza igihumbi, isoretse imirambi n'ibibaya, mu runyuranyurane rw'imigezi rw'irasazi ibiyaga. Isimbogo z'imirima unyarukire ku rubare, urebe Bigogo yose na Rwankeri y'Imurera, umuremure n'umuyange, Rugigiro na Rugamba, Kirimbogo na Mutamba. Irebe Rwanda rutengamaye mu misozi myiza igihumbi, isoretse imirambi n'ibibaya, mu runyuranyurane rw'imigezi rw'irasazi ibiyaga. Iyo urebye iburyo amazuba muri muhe na Butimba na Bweritagerukaye, Muhongwe hanetse Rusho mu ruhorerane rw'Impinga, izivubura amasoko yazanyire Irebe Rwanda rutengamaye mu misozi myiza igihumbi, isoretse imirambi n'ibibaya, mu runyuranyurane rw'imigezi rw'irasazi